Uru rupfu rutunguranye rwa Murenzi Frederic uzwi ku izina rya Papa Olivier rwamenyekanye mu masaha y'igitondo cyo kuri uyu wa gatatu nyuma y'uko yitabye Imana mu buryo bw'amaherere ngo kuko kuri uyu wa kabiri yari yaragiye gusura umwana we mu karere ka Huye mu majyepfo y'u Rwanda maze ageze i Kigali mu masaha atatu ahamagara umugore amubwira ko ateze moto aje yerekeza aho batuye mu mudugudu wa Rubona akagari ka Rugarama mu murenge wa Nyamirambo mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali. Kuva icyo gihe umugore yakomeje guhamagara telefone aramubura ndetse kugeza n'ubwaje kwicura mu masaha saa cyenda nabwo arongera arahamagara ariko telefone ngo ntabwo n'umwitaba ayoberwa naho umugabo yarengiye kuko bayirukanaga kuvuga nari Nyabugogo. Yaje gutungurwa mu gitondo no kubona umuturanyi we uri muri metero zitarenze eshanu umugabo witwa Imana Bosco ngo bazi bazayi basangira iwe mu rugo amuzanye yamaze gushyiramo umwuka. Kuri uyu mugore Imana Bosco ngo ari kwa muganga twageze kwa nyakwigendera maze tuganira n'umugore we witwa Letitia Uingabire wabigarutseho muri ubu buryo. Sa n'uwabonye ko umuntu yapfuye mu gitondo kubera ko nari ntago yari yaraye mu rugo ejo yagiye ku kazi yagiye gusura umwana ku ishuri ivuye. Avuyeyo yateze nka taxi nka saa kumi n'imwe n'igice yageze Nyabugogo mu masaha atatu twavuganaga. Hanyuma nyuma y'icyo gihe yafashe moto yamugejeje kurya nyuma. Ageze kurya nyuma ntabwo twongeye kuvugana kuko numvaga ko ari hafi kugera mu rugo. Namutegereje kugeza mu masaha sita z'ijoro saa sita zigera ntaramubona. Hanyuma nyuma y'icyo gihe naje gutwarwa n'agatotsi nka saa munani n'igice deja hari na 34 ndakanguka ukabye numva umuntu ntiyaje. Mbonye ataje mfata telefone ndahamagara ndakomeza noneho ndamuhamagara telefone igasona ariko umuntu ikabura umuntu uyifata. Ngo byaba mu gitondo saa kumi n'imwe n'igice nari nabyutse mu saa kumi n'imwe n'igice nibwo umuturanyi yaje arakomanga umukozi aramukingurira aramubwira ati ndagushaka. Icyo gihe nari ndi kuvugana na mushiki we mubwira nti namubuze ntabwo yari yatashye. Ubwo ngubwo nasohotse nsangana umuturanyi ndamubaza bite ati ni byiza ati narije kukubwira ko Papa Olivier ati yaraye iwawe ati none se yahageze nka sangahe ati nka saa yine. Saa yine utuye ruguru y'urugo nta metero icumi zirimo birinze bigeze aya masaha utigeze uza kumbwira ko naraye mpamagara telefone kuki mutigeze muyitaba nibura ngo nambwire ko ahari. Ese nibura iyo unyaruka ukaza ukambwira ko ahari. Araceceka mpamagara wa mushiki we ndamubwira nti umuntu twari twabuze arabonetse ntiyaraye ngo kumuturanye atahagana hese ntiharuguru y'urugo iwanjye ni ku buryo nta nubwo mbyumva ntago bari kumurarana ngo mbe naraye mpamagara bigeze aya masaha umuntu ntaramubona. Ubwo we uko namusize hanze yahise akubwira wa umuhungu nkorera n'umwana uri mu kigero cy'imyaka 19 ati ngo ngwino umuntu azi umuhungu ahita amukurikira baragenda. Maze kugenda we yagera amufasha baramuterura bahita baza bamuryamisha mu ntebe muri saro. Nsohotse mu ntebe muri saro nsanga umuntu amaso arakanuye amenyo yafatanye. Ubwo nagiye mpamagara mushiki amubwira ko noneho umuntu abonetse namaze kubona ameza atyo mpita amufotora. Maze kumufotora mpita nohereza mushiki we ifoto ndamubwira nti urambonera uyu muntu hari ubuzima afite. Ndagaruka ngarutse mukoraho mukozeho numva umuntu yakonje njya mu cyumba nzana kuvurira mushyiraho nkabona umuntu aranga arakanuye. Ubwo mpita mpamagara umutekano ndamubwira nti ngwino ndagushaka. Umutekano wo muri uyu mudugudu araza ageze mu rugo yahise aza yihuta ahageze arambwira ati ntabwo ubona ko umuntu byarangiye ntireka ntabwo birarangira nahubwo reka duhamagara abaturanyi noneho badufashe tumujyane kwa muganga hatireka da ati byarangiye. Ubwo mpita mpamagara kwa mukuru we ndababwira muzi ko Papa Olivier mubonye kandi bakaba bamumpaye yapfuye. Ibi byatumye tubaza umuyobozi w'umutekano muri uyu mudugudu wari ubona muri aka kagari ka Rugarama k'umurenge wa Nyamirambo mu karere ka Nyarugenge bwana Mugabo Emmanuel maze yadutangariza ko nabo baje kubimenya mu gitondo aza no gukora kuri nyakwigendera mu gihe bagira ngo bamujyane kwa muganga bababwira ko yamaze gushyiramo umwuka. Mu nyakwigendera Ingabire Letitia yampamagaye nk'ushinzwe umutekano ati ngwino hano mu rugo ndagushaka urebe ingorane nahuye nazo. Ubwo nahageze nkihagera nsanga ko umugabo bamujyamishije muri saro
kumuryamisha muri salo nawe ntabwo azigiye ugihe yahagereye kuza kumuryamishamo bo ariko bo ubwo nse nk'umukoraho kugira ngo ndebe ko umuntu agifite umwuka w'abazima nasanze umuntu asa nk'aho yarangiye mu mwuka habayeho kugira duhamagara umuturanyi witwa Yidi kugira ngo adufashe mu kumugeza kwa muganga wenda ko hari icyo byamufasha ubwo nibwo ndi mukuru we yaje niwe mukoraho aravuga ati umuntu yarapfuye kera byarangiye twafashe icyemezo cyo guhamagara polisi polisi ivugana na ribu ndetse mpa n'inomero zabo ndabahamagara barambwira bati ugume hafi tugiye kuza kubafasha muri icyo kibazo mwagize muri uwo mudugudu amakuru mwamenye yuko uburyo yapfuyemo ese ni ibintu yanyweye arabikomere yari afite ibikomere ntabyo yari afite mu by'ukuri no kuba kumenya uburyo yapfuyemo ni uko nabajije nyiri kuba uwo muntu yari ahari yari ari muri iryo joro namumaze se kuki umuntu yageze iwawe saa tatu ntubwire umuturanyi wawe kandi se n'umuvandimwe wawe ko umugabo we ari aho ngaho ntabwo ngo ibyo kintu yakibagiwe ngo bari gufata akantu bari kunywa hanyuma gashizemo ko yari yazanye umugabo nyirurugo ajya kugura kandi ngo araza barakanywa hanyuma ngo umwe aza kunanirwa ajya kuryama undi nawe amusiga mu ntebe ubwo wabyutse mu gitondo nawe ngo asanga bameze gutyo ariko akavuga ko ngo asanze ari kubira afite urufuzi mu kanwa bamwaga inzoga imeze ite ni inzoga ya witwa gorira ubwo rero hakabaho ikibazo cyo kuba twe tukibaza kuki byaba yaranye umugabo w'umuturanyi ntabe niba yari yavuze ati se abwiye wenda umudamu umufasha we kugira ngo amubwire ko ahari kandi nyir'ubwite umufasha we yavugaga ko yamuhamagaye ijoro ryose umuntu ntamenye amarenge ahantu yaba aherereye tukavuga tuti icyo kintu ubwo twamaraga gukora iyi nkuru mu masaha yo ku manywa yo kuri uyu wa gatatu umurambo wa nyakwigendera urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha mu Rwanda ribu rwari rwamaze kujyana kuwukorera isuzuma ariko nabo bahita batangira iperereza n'uyu mugabo bikekwa ko yaba yamwishe cyangwa se yagizemo uruhare mu rupfu rwe w'Imana Bosco basangiraga cyangwa se bararanye akaza kumuzana yapfuye nawe baba bamutaye muri yombi kugira ngo ibikorwa by'iperereza bikomeze n'urupfu rwashegeshe umuryango wa nyakwigendera ndetse n'abaturage bari bahari baje kwitabaro cyangwa se baje kwitegura itabaro aho bari ku kiriyo bavugaga ko nabo batiyumvisha uburyo umuntu yari muzima nta n'ibicurane yararwaye mu gitondo akagaragara yapfuye ku rupfu rw'amayobera mu murenge wa Nyamirambo ni mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali nari serese nawe yirusha amaboko BTN TV. Benshi mu baturage batuye munsi y'ibitaro bya Muhima biherereye mu murenge wa Muhima akarere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali baravuga ko babangamiwe bikomeye n'amazi yavanze n'amazirantoki yaturuka muri ibi bitaro akamanuka akabasanga mu ngo zabo bakavuga ko uretse umunuko binababangamiye cyane nk'imbogamizi ikomeye nk'uko babidutangarije ikibazo cy'ibitaro iruhurura kuva na kera kuva muri 1984 iruhuru yari hari yamanuraga amazi y'abaturage haruguru akamanuka ariko kuva ibitaro bizi urabona ko fosse boutique baziyobeje kandi hagomba kugira ubona bijyana mu gishanga hariya ni ibintu byangiza ibidukikije si ubwa mbere si ubwa kabiri abaturage hano birirwa basakuza n'ibiki kandi urabona namwe abanyamakuru murahageze murabibonye urumva n'umunuko abaturage hano nta muntu warya yumva n'umunuko uhari ndagira ngo mutugire abayobozi basaba kugira ngo amafosi arahari hari n'imodoka ari bigemereye kuvidura ntabwo wambwira ko baguma kumanura kandi birajya mu gishanga hari araba biriya ni myanda muri fosse boutique ni umwanda wo kwitumaho n'ibiki byose bitumaho ni bifosse boutique nayo ni umutekinisiye ni ukuva ko bakozi bakora shema imanuka noneho babona imvura igiye kugwa bakamanura ibintu bigahita bimanura fosse boutique ikamanura kugira ngo bafatanye imodoka ari zibivoma bagahita babimanura mu baturage urabona abaturage hano barahinga hano ibihingwa nawe urumva n'umunuko n'abaturage hano ukuntu bifashe ku munwa nitwa uwo basa Maria Teresa ntuye mu kagari k'amahoro w'umudugudu wa Kabirizi ikibazo dufite nicyo duterwa n'aya mazi y'umwanda aturuka mu bitaro
ibi bitaro bya Buhima akamanuka muri ruhurura itwegereye hanyuma namaza nuka murayabona namazi y'umwanda ni ikibazo kimaze igihe kirekire ariko tukabona nta muti urambye ufatirwa iki kibazo n'izingaruka bibagira ku bwa amazi ari kumuka aya mazi anuka deje uwo muntu ko wonyine ni ikibazo noneho no kubidukikije aya mazi aramanuka akajya mu gishanga niba rero hasabwa yuko nibishanga bifatwa neza ntabwo ibingibi byaba biri muri gahunda nyayo Iyo bahereye kuri ibi byose bavuga ko agombye kugira igikorwa kugira ngo ayamazirano kineye iminuko bireke kubasanga mu ngo zabo by'umwihariko kuri ruhurura zari zibe zakorwa bakaba dusaba rero ko ubye iyi ruhurura bayubakire bayitwikire ariko nanone icyo gihe ntibyaba birengeye ibishanga cyangwa se barebe ikindi bakora ibitaro bagerageze ayo mazi yabo barebe ukundi kuntu bayafata cyangwa bakayavomesha ku buryo muri technique turasaba kugira ngo ubuyobozi ministeri nibiki nkuko nandi mazu y'ikigali n'inyubako ari n'amahoteli nibiki bajye bafata fotse boutique bazifunge bajye bavoma babijyane ahandi hajya umwanda nizi ngaruka muhura no zuno ingaruka urabona nk'abana batoya nk'ubu ngura yibona urumva n'uyu munuko ushaka kwatera indwara tuzazamenya no hantu bazaze kuzivuriza kandi ni n'abaganga nabo ubwabo barimo barabyumva n'umunuko iyo mugerageje zuno no kubibwira ubuyobozi bababwira iki muri rusange ubuyobozi na ministeri imbere ministeri akiriho umudamu twiruka imubwira aravuga ngo ibintu ngo bizakemuka ariko n'ubu ngo nabo byakemuka nyuma y'ibi bibazo byose twifuje kuvugana n'ubuyobozi bw'ibitaro bya Muhima maze Dr. Pascal Nkubito ubiyobora ku murongo wa telefone tuvugana tubwira ko icyo kibazo ngo hari uburyo kigomba gukorwa ariko tubajije aho turi cyangwa tumwemereye ko duhari yavuga ko aje kwadusanga twarinze tuamara umwanya ndetse no kuhava atarahagera ariko nta n'ikindi yongeye kudutangariza kubijyanye n'iki kibazo cyangwa se uburyo koko nk'uko bari babwiye ko bagiye kubakiza icyo kibazo minisiteri y'ubuzima yari yatangiye kubaka icyo gitoraisilamu n'ubu ngubu barimo barabyubaka n'ubuye urahungaho reka noneho maze cyane turebe ko biri kose ni ngombwa baje gufasha abaturage natwe muri rusange iki kibazo cya ruhurura kandi munsi y'ibi bitaro cyangwa se ku nkengero si ubwa mbere kivuzwe kuko n'uwahoze ari minisitiri w'ubuzima Dr. Diane Gashumba ubwo yazaga muri kano gace aje kuri ibi bitaro icyo gihe yabwiye abaturage ko iki kibazo kigomba gukemuka iyi ruhurura ikaba yakorwa kugira ngo ubuzima bwabo burusheho kugenda neza ni inkuru ya Remingabo Nziza mu ijwi rya Celestin na Wirusha Amaboko BTN TV